iminsi yawe yarangiye. Haguzuru kubwiye. Amayetaje yanjye yose barayatwitse. Abakozi banjye bose abasirikare barabarasa. Ubu ngiye gusigaye. Ni wabayewe ni waneza kabisa kabisa.
like a mommy. You pretended as if you love her. Digito generali wallahi none se chéri ibinda birangwe kuba tujye gukora kantu ukaburagiye bose bibintu nibiki koko ndaje oya ndaje oya chéri nakwe mishaje ndaje maze manzeje kumva kwiyuka ibintu ari kumbira nzanema ako se chéri je ibinda birangwe sino kugira bigero ndarangwe manzeje bya mare ndarangwe nuko manzeje bya mare ndarangwe nuko nzane kabisa kabisa wakera kwiruka baza wakera di kabisa kabisa iyo mari suzanye ni iyihe mari turaje muri noneho noneho ndakubwira aho nawe urashye kabisa uzahuza nawe bwa mama ni ivoroko riganjemo ni murabye kabisa tatuware ngino kwinjiza na Mumbai n'abasirikare banje di none wa ya migi yawe kabisa amakuru ndayazanye atari ivumbi hehe kuzana uyu muzigo aba ari ukujijisha tu kabisaanye kabisa nose kwiruka nubwije ukuri tu urareba ugasanga wa mugiti uzawufatana none tu amakuru yuzuye umbwira uburinzi abarinzi bahari abasirikare mani bahari ntago birenze mbese nge nawe mbese banjyanira hasi bo banjyanira igifaru ifaru barakijyana banjyanira igifaru ariko iminsi irahari iminsi irahari ni ukubatera rero tukagaba ibitero vuba byihuse mbese none se kapiteni kwiruka yo mutse mfashe mu umu mfashe mu umu ni uguhita nzana rwa rusafura rwa danje nkabatekera simba kubatekera simba zarashonje ni kwa murokoto nazo ziba zimeze neza mbese Okay.